Habukize Jean de Dieu umuturage utuye mu karere ka Ruhango mu murenge wa Ruhango mu kagari ka Musamo aha ni mu mudugudu wa Cana nkuko bigaragarira buri wese uyu mugabo afite ikibazo cy'uburwayi bw'umunwa amaranye igihe kirekire agana na BTN TV yatubwiye ko ubu burwayi ngo bwatangiye abona ari ibintu bisanzwe ngariko bukagenda bufata indi ntera Habukize Jean de Dieu avuga ko ngo yagerageje kwivuza hirya no hino mu bufasha yahabwaga ngariko ngaza kuyihagarika nyuma yahunga amafaranga mu banye make uyu mugabo yabwiye BTNTV ko ngo kuri ubu buzima bwe burimo bugana habi cyane dore ko ngo nko mu gihe cy'izuba ngatabasha kugira icyo yikorera ibibazo cy'uburwayi bwo kumunwa n'ubwo kukaguru bwaje gahoro gahoro agira ngo ni ibintu bizakira ariko buza kunkomerana ukabongejeje kure bano be bafashije kuba ari imiti banteraga ayo miti bayintera rimwe muri 2018 ariko nyuma yaho iza kubura zakura n'ubushobozi Bamwe mu baturanyi b'uyu mugabo aganire na BTN TV batubwiye ko ngo uyu muturanyi wabo ngamaranye igihe kinini ubu burwayi ngo ndetse ko ngo nabubwa ubona yuko ngababara cyane Rando Dieu afite ikibazo cy'uburwayi budakira Rando Dieu afite kuba ari mu manegeka Rando Dieu afite kuba nta hantu mbega agirira nyuma yaho hambere ahangaha njya kuba numva abayobozi nyine bakarere bashaka kugira ngo bamufashe bakajya bamuha itike ngo imujyane Kanombe ngo bamutere inshinge ku munwa kugira ngo iriya minwa nyine imitsi ngo niba baragira ngo icike sinzi ukuntu babishakaga noneho kugira ngo ngo izahokwe azakire ubwo rero mbona uko iminsi igenda ihita indiza mbona ahubwo urwayi burushaho koza Habukize Jean de Dieu ndetse n'abaturanyi be bahuriza ku kuvuga ko ngaramutse abonye ubushobozi yavuzwa agakira Odile Kongo yanagiye abyizezwa n'ibitaro bitandukanye aho basaba inzego za leta ndetse n'abandi bagira neza bose kumufasha amazi akavuzwa uburwayi budakira burya burababaza cyane afite utwana dutatura kandi bose baracyari batoya cyo ngutumye nuko nyine watuvugira kuko ubu natwe tuba tubabaye tukabura uko twabigenza leta igomba rwose kuko ni uwayo twese turabaye ikamurwanaho ikareba icyakorwa kugira ngo nuko twana twenda twigire hejuru ushobora gukira kuko mba mbona iminwa igenda isa nk'itema mu kandi kanya ukabona yumye hari igihe yake umugore nyine bahoraga baserera bisanzwe nk'abandi bagabo n'abagore ubu ngubu nta hari ariko ntitwavuga ko yamutaye burundu kuko n'ubundi yagendaga akagaruka kongera ubufasha bamuhaga ubundi bakanamukura no mu manegeka akabona kandi natwe iyo twitegereje kwivuza kwe tubona nta kintu bitanga ukurikije uko twamye tumubona agera inahangaha bicyanwa hakiri kare inkunga bamuhaga n'ubuvuzi n'ubufasha bamuhaga bakabwongera nuko bashakira wenda abaganga cyangwa n'ubundi bufasha buhanitse ku buryo nanjye bamvuza nkakira nkabo nk'abandi banyarwanda nayo bamubwira ko ndembye cyane yankorera ubuvugizi yenda no ku rwego rw'igihugu bakanshakira ubufasha yenda no abanyarwanda batangura bakaba bananjyana no hanze abagira neza icyo nabasaba bangiriye neza bankurikiye nabasaba ubufasha bw'uko nanjye bamfasha yenda ubwo bufasha bw'amafaranga nkaba nabasha kujya kwa muganga 0780 97 142 mutima w'impuhwe amfashe angirire neza televiziyo ya BTN icyo nyishimira ni ukwegera abaturage ikabakemurira ibibazo bafite uwo munyamakuru wa BTN TV yagerageje ku murongo wa telefone kuvugisha ubuyobozi bw'akarere ka Ruhango tubabaze byinshi ku by'inkuru ariko kugeza aya magingo ntago baratwitaba ndetse nabwo twabandikiye n'ubutumwa bugufi nabwo ntibarabusubiza mu gihe batwitabira kwagaruka kuri iyi nkuru mu nkuru zitandukanye BTN TV yagiye ikora ubuvugizi abaturage bafite uburwayi bukomeye badafite ubushobozi bwo kwivuza maze kubwo gushyira hamwe kw'inzego za leta ndetse n'abagira neza aba baturage bakabonerwa ubushobozi bakivuza kandi bagakira iyi ni BTN TV ngendi Mahoro Samsoni aha ndi mu kagari ka Musamo ndi mu murenge wa Ruhango ndi mu karere ka Ruhango mu ntara ya Majyepfo barashaka ngo mbagurize make ngo bazakore neza naho wihisemo uhe mwanzuro Ako babwira bataye nzayabahe bataye imvura yatangiye kurwa nka saa kumi n'imwe
none nubi racyajojo uyu munsi harajya umwana ufite nyina w'indaya ngo kuba imvura yaraye igwa ijoro ryose igasa naho yirije umunsi nabwo ari kibunda bamwe mu baganire na BTN TV bakuru ubu barimo kurira yo kwarika ngo kubera yuko kuza kwikora ku munwa kuri bo ari ikibazo cy'ingutu aba twaganiriye nabavuga ko bari basanzwe batunzwe no kubaka mu bice bitandukanye mu mujyi wa Kigali uyu munsi akabafundika didibye yewana uyu munsi harajya umwana ufite nyina w'indaya kubera iki uko bugi indaya kazi kazo zigakorera mu nzu pepepe nakabafundika didibye kubera imvura yaguye Nago kizere cyari cyuko uri bwikore ku munwa. Wapi ubu ndatashye birarangiye. Kubera imvura yaguye n'ubu yakomeje duraho amasaha ageze. Nago witeganyirije se? Wapi umufundi bujya akora ahita arangiza ntabwo yiteganyirize. Kubera kagwa uje abafundi bakunda urwarwa ibintu nka gucyo by'imisomo uburabwirirwa. Ndabwirirwa cyangwa nje kwikopesha. Niko bimeze pe none ubu ntakundi ubu birarangiye tu ubu ndatangira kubara ayejo ni burundu ubu n'ukwitabaza n'inshuti dukorana zazigamye nkeye ariko n'umufundi ugerageje yitangira mitiwere n'undagahahira abana be nta kindi akora nta bwizigame nta ukabuze nyine ujya ku ndege cyangwa ukagenda n'ibikapu uyurebaho wabona akazi nuko biteye biraka urakora uyu munsi ejo ntukore ejo ntukore akaba yashize ubu uyu munsi uratashye ndatashye ejo mvura n'izinduka igwa nabwo nzataha nawe wari wayabariye avuye mu rugo nayapange ahubwo barakinyweraho tu ngo ahantu ava ari bukinyweraho igi kibanyweraho cyane ariko cyabonetse cyo amajyane ya 50 se wayabura majyane bari buyamwe abo mwubakira se babagurije nta cyizera hari baba bazi ko umuntu atari bugabe ntabwo abafundi babizera imvura iguzindutse igwa za amafaranga we ntaba yakeneye kuyakoresha yaguye ntiyayagwa atazi ko igihe kimeze nubwo ari aba bagaragaza ikibazo cy'imibereho bavuga ko uyu munsi kwikora ku munwa ari ikibazo cy'ingutu n'abajya mu kazi yabo abikorera ndetse n'abakorera ibigo bya leta kukageramo byari ikibazo cy'ingutu bitewe n'imvura nyinshi yaramutse ndetse namwe mu mazu y'ubucuruzi mu gace twazengurutsemo ka Nyamirambo ahagana ku isaha 3:20 imiryango yari itarafungurwa aho bavuga ko ahanini bakomwe mu nkokora n'iyi mvura yaguye igihe kitari gitoya gusa ubwo twakoraga iyi nkuru nta cyari cyagatangajwe ku byo yaba yangije cyangwa se n'imbaru waba yatakarije ubuzima bivuze ko minisiteri y'ibikorwa by'ubutabazi ubwo iragira icyo itangaza ku byo iyi mvura yaba yangije turaza kubigarukaho mu makuru ya cata BTN TV mu mujyi wa Kigali Ndindahiro Valensi Papi aba baturage bavuga ko amazi y'ikiva ari byose kuko ngo bayakoresha mu butetsi mu kwiyuhagira ndetse bakanayanywa kuko ngo ushaka yo kunywa yambuka ikirwa akoresheje ubwato nabwo ngo udafite amafaranga 1000 yo kubukodesha ahomerwa ashaka kunywa amazi y'ikiva ngo nuyagejeje kuri iki kirwa agurishije rekana amafaranga 200 aho bavuga ko kuva batangira gutura hano ngo nta amazi meza yahigeze natwe tunywa ikivo nuko ni ikivo tunywa utabonye ubushobozi kujya kuvoma amazi ni ikivanywa kandi 90% ni ikivo tunywa kuko twese nagarwa bushobozi twawe kugira ngo ubone ubwato bw'umuturage mugenzi wawe abumukodesha 1000 kuko ubwato ahangaha kugira ngo abubone nawe abe butanze amafaranga atari hasi 150 ubwato buciriritse bwo hasi kugira ngo umukuru wo mu inote y'igihumbi ukajya kuvoma amazi umuntu uri bujye kuyazana ni ba bantu bo biteranya bakajya kuyazana ariko ubwo yatumye mugenzi we amuhana we kuri ya mafaranga yatanze injerekani tuyishyura amafaranga 200 kugira ngo igera ahangaha iyo ukeneye ebyiri utanga amafaranga 400 ikibazo cy'amazi ubwo ni ukuvuga ngo tunywa ikivu ntayandi mazi tunywa ubwo rero no kugira ngo tujye gushakisha amazi n'ahantu ari ubwo kugira ngo ushyire umwana mwe iki kiyaga hari igihe umuyaga urimo wenda kugira ngo umwana abe yagwamo ubwo duhitamo kugira ute kuyanywa ntayo ntayahageze ubwo ni ubwo buzima twibereyemo
nge mfata ubwato nkavugama nkajya hakurya aho bita mu munimba akaba ariyo njya kuyakura iyo nyagejeje ha rero kutabishoboye nge njere kandi nyimuhera 200 nambutse hano ntayo nshobora kuhabona ntayo n'iki kivu nabatubyaye n'iki kivu binywerana n'iyi sahabu bakaba basaba ko bahabwa amazi meza yo kunywa ngo kuko bahora babwira ko bagiye gukorerwa ubuvugizi cyakora ngo barategereje kugeza uyu munsi nayo barahabwa turifuza yuko mwadukorera ubuvugizi bakaduha amazi cyane yuko bagiye babidushishikariza ko bazaduha amazi twarategereje amazi yeze mu kirere ubuvugizi meya batubwira ko aradukorera ubuvugizi tugategereza ubuvugizi ubwo rero turi gusaba leta no kugira ngo idufashe kugira ngo byibura nako tubone amazi yo kunywa meza nk'aya nk'uko abandi nabo bayanywa turi gusaba nyine kugira ngo baduhe ubufasha natwe baduha amazi batugezeho amazi umuyobozi w'akarere ka Nyamasheke Mukamasaba Poloni avuga ko iki kibazo bakizi ko abaturage bambuka bakajya kuvoma handi cyakora iki kibazo ngo kiri mu byihutirwa ikibura ngo ni ingingo y'imari ngo nimara kuboneka abaturage bazahita bahabwa amazi cyakora navuga ko ari none cyangwa ejo Nikoko rero kugera ubu ngubu kugira ngo babone amazi meza bisaba ko bambuka bakaza kuvoma hakuno kugira ngo babashe kubona amazi meza. Ibyo rero turabizi rwose turi gushakisha ingengo y'imari kugira ngo tuzarebe uburyo amazi yakambuka akagera kwa biriya birwa kuko tubizeza ko rwose turashyiramo imbaraga kugira ngo amafaranga naboneka abe ari byo bizaba prioritaire. No gushaka ingengo y'imari kuko kugera uyu mwaka nta ngengo y'imari dufite yo kubikora ariko muri plani y'ibyihutirwa nabyo birimo dore ko mu cyerekezo 2024 buri muturage wese azaba afite amazi twumva rero bizagera icyo gihe abaturage barabonye amazi akarere ka Nyamasheke gafite ibirwa 5 bizengurutswe n'ikiyaga cya Kivu cyakora 2 cya Mushungo ndetse n'icya Kirehe nibyo bituwe cyane Ikigaragara nuko abaturage batari bake banywa amazi yo mu kiyaga cya Kivu cyane ko abenshi bataza amazi meza Akimana Ernest BTN TV ku Kirehe mu karere ka Nyamasheke